Izina nta n'ikibazo. Ariko riri no Big Energy. gusohoka, Big Energy. Bombo yu bombo kratinade, ewe we kurusha amafaranga wiri ugenda mu modoka yiwe, icara wige. Ariko iyo twayibonye wanjye turawe twayibonye aha ngo uba mu nzu ya 250. Ndakomeje, amakuru mfite ni uko Chriss Eazy n'uwo bita Sami Switch, urabazi, ni ngo nibo bakwishyurira, mana we. Ibyo byose ni ibintu biba biri mu Aha sabo, mana yanjye we, ngo ni akagore. Yavuze ngo- Sikovi, yicara wige. Yago Ponda tumugu witabagoye ngo yakwise akagore. Ubu no None se? Ubu no mu buriri None uri se? akagore, mana we. Hey guys, it's Dilla again. Right now, umva nzanye n'umutasi nono wa entertainment wa Danje. Gusa dukomeza, nabarabuye ati umuntu umumama umutate, njye nkunda kubita abatate kuko niryo jambo nakuze nkoresha muri Gisenyi, ufite umwana w'imyaka 3 guhera kuri 5. Hari ikigo cy'amashuri cya nursery ubu ngubu kirimo kwandika abanyeshuri bafite ku myaka 3 guhera kuri 5, bakwiyandikisha ku bantu batuye i Kanombe. Ariko ku bindi bisobanuro bahamagara 0788740399. Ujyana umwana wawe ku ishuri, ni amafaranga makeya cyane, ni hejuru yo kuri King David, wumva ntabwo ari kure hano i Kanombe. 0788740399, wabahamagara bakakurabura ibyo ari byo, ukajya ugenda ku kazi wasize umwana wawe ku ishuri kandi byizewe. Barabatekera saa sita, bafite imodoka ibacyura ku ishuri. Batangira mu gitondo saa 3, sorry, saa 2 guhera saa 8, saa 7 baba batashye, saa 8 umwana wawe uba umubonye ku rugo. Guys, dukomeza, right now tugiye kwinjira muri entertainment, mu mano ya entertainment. Ingegera ziri kuri iyi mihanda, imbwa n'imbwakazi zose, njye ntabwo nca ku ruhande. Aka kanya tugiye umva nabaye umusesenguzi, ibya filime nabishyize hasi, byo kumbwira ngo ndi umwagiteri, ngo ndi umukomediye, no, jamais de la vie, nabihakanye. Aka kanya ngiye kuba umutasi wa nyawe. Turi kumwe n'umutumirwa, umutasi mukuru, ntabwo nshaka ko mumureba. Dekati Babarawo namwizaniye, murabizi ni Dekati, ntabwo ajya agaragara ku mbuga nkoranyambaga, namwizaniye, ariko amajwi yo murayumva. Tugiye kumva ubwino bwimbitse aka kanya. Bro, bimeze bite se? Ibintu ni fresh, ibintu ni neza kabisa. Ewana, ubu tugiye gucengera, tumanuke iyi mihanda, tuyizamuke, tuyimanuke. Kabisa. Ewana, n'ahatambika turagenda. Abazi Dekati, niba mwumva neza, uyu ni Dekati Babarawo, namwizaniye irangegera. Aka kanya nayizanye, nijye muntu wa mbere uzanye Dekati kuri kamera. Muri muze kumureba pe, njye ntabwo njya mbahisha, muraza kumureba. Amakuru yose afite arayasuka hasi. Hera kuri shasa irangegera, buriya bwambure yashyize hanze ngo uri umulesbienne, turaguta hanze. Mu Rwanda tuyafite indangagaciro nyarwanda, wanjye turawe. Reka tumwinjire, tumumanuke. Mumanuke deka, mumanuke. Reka mumanuke, reka mumanuke. Eh. Kera kabaye ndi gutambagira ku mbuga, dore ko ari hariya mafite ni ukuvuga ngo mafite viza ya Icyo burundu. nshaka kukubaza, video urayifite cyangwa ntayo ufite? Kuze. Video ningigeraho bwa mbere, ibyo ni ibintu biri kubazwa. Twagiye. Ningigeraho bwa mbere. Twagiye. Ningigeraho bwa mbere. Ngere ku mbuga, urabizi ko ndi umwami w'imbuga. Narayamanitse. Warayamanitse. Narayamanitse, muhungu wanjye. Warayamanitse rwose. Narayamanitse pe. Ubwo urumva mu matwi numvagamo ubuduha bwande bw'akantu k'agapipi ka Jihad. Ngaho nyumvira. Nari nzi ngo tugiye kuri, okay, duhere kuri Jihad tuzamuka irangiye turaye ubwanwa bubi. Ukuntu warumbajije ni nko kubaza umuntu kuri match, ukamubaza ngo ese igitego cyagiyemo ku munota wa kangahe wa 90, ugashaka kumubaza Kuri ibintu Rayon muri Sport extra cyangwa kuri APR, kuko niho tugira uko niho dukunda kugira Reka urujijo. nguhe nk'urugero. Nko kuri Rayon Sport wenda ikina na APR. Hari ibyabaye, APR Rayon ikagitsinda APR, bakazimya ngo amatara. Narabyumvishe. Biriya Biriya bintu biheruka kuri Stade Umuganda i Rubavu, niho batsinze bazimya amatara. Umva, aya makuru umuntu utayazi yabishyire muri comment. Kabisa. Cyane, ntabwo nshaka ko twinjira muri siporo. Ariko ni nk'uko nyine bajya kukubaza guhita ujya ku nkuru ya video ya Sasha utabanje guca kuri kariya kantu k'akanyoni ka Jihadi, uba umeze Gira gutya, gira gutya ngo Nibyo ngibyo uri kuri kuvuga gapipi. Shyugundiriza dukomeze, shyugundiriza dukomeze, shyugundiriza dukomeze, twanagiye. Man, uriya niwe musifuzi wemenge, ntabwo namutanga kuko abantu batanze ibyangombwa byo kujya Tukiri gusifura. ku gafirimbi, byihorere. Umusifuzi tuze no mu Rwanda. Wa mbere Bamwita Mukansanga. Salima. Salimu niwe musifuzi tuze no mu Rwanda wagowinze viral. Ikintu nyine cyari gihari gikaze. None se Mukasanga witwa Jihad abaho? Ibyo bintu nshaka kubisobanure neza. Umva, Bisobanure neza. umva. Ikintu cyari gihari gikaze. Twagiye. Ubundi mu Rwanda urabizi ko aritwe tugira abagore benshi mu Nteko Nshinga Amategeko. Imbere cyane. Urabizi. Imbere cyane, ongeraho ngo Noneho abakobwa beza mu rw'imisozi igihumbi. Turayoboye. Turayoboye. Twate ejo bundi yashatse umugore Twagiye. mushyashya ngo ariko ngo azane i Kigali muri Stade Amahoro, ngo yanagaga akajisho gashobora nawe kuzahagaruka. Ibyo byihoreye, amakuru nzayabaha, nzayabaha, ndayafite. Aho Videwo naho ndayifite. tuzaza tubimanuke. Twagiye. Ubwo rero ku kijyanye no kuvuga ngo Mukasanga Salima kuki yabaye umusifuzi wa mbere mu Rwanda, akaba ari nawe tuzi, bya Jihadi bije. Jihad yaje ati Buriya rero nk'abantu b'abagabo twari dufite ikibazo kubona umugore nyine ari nawe uduhagararira, nurumva, akaba ari we uduhagararira, nubwo nyine abagore iwacu bari nibo benshi mu Nteko Nshinga Amategeko. Ariko twari dukeneye gukora akantu ka gender balance. Buriya Jihadi nimwamumera amashyi. Oya, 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 njye ndi nkoma amashyi y'igihugu, ndi nkoma amashyi y'igihugu pe. Ibyo biri kugira ngo njye ntabwo nabi nkoma amashyi ya Jihadi, ibyo tubyumvikaneho. Mana yanjye we! Ubu none niba agiye guhagararira abagabo bagenzi be. Mana yanjye, ubwo rwo twe twararubonye, twararubonye gahunda. Umusifuzi. Twarayibonye, abantu bazi kureba. Niba gasumba kano kantu kano, reba hano kameramani, mbabara uzunge, uzuminge kano kantu, niba karenga kano kantu. Hari ababyeyi bateye comment ushanga uwareba ngo igihagararo ngo ntiyakifuza kureba indeshyo yo mu ipantaro. Ndabura, twagiye. Video ya Jihad yakugezeho ite? Byagenze Video ya bite? Jihad rero, Umusaza yaramaze kurekura ibintu by'imiriro. Uriya mwihorere, mwihorere. Uriya we ntabwo Vuga muvuga. ijambo Tabagwe ryonyine. Uriya ni runaka. Vuga ijambo Tabagwe. Uriya ni runaka. Nurangiza uvuga ijambo Big Energy only, nta n'ijambo dushaka kujyaho. Uriya ni nyirisuwejo, nta bindi wenda, nyirisuwejo wenda aho ngaho nta bindi bintu byinshi. Twagiye, twagiye. Urabizi nyine ibintu byasaga byari byibereye imihanda. Ndashona. Umwe ata hanze, undi adutamo, n'undi aza adutamo gutya. Ganja. Aha, ibintu n'iki by'amaganja n'iki. n'amagure batumura. Bob Marley, umwuzukuru wa Bob Marley twaramubonye. Ubundi hariya ni hahandi Messi na Ronaldo baba bahuye, Ronaldo agatsinda igitego cya danger cy'umutwe, noneho Messi akaza atsinda ikimoso. Yerara we! Ubwo Messi ndakeka wamwumvisha. Mbwirira go, mbwirira go, mbwirira go, mvugira go tugende, mvugira go tugende. Twagiye. Hagarikira aho ngaho, hagarikira aho ngaho, hagati ya Suwejo. Mana yanjye we, si ubwo ndamuvuga mu izina? Aya. Ndamuvuga mu izina. Oya. Ni amanota atatu n'ayande n'ayande. Atatu ni aya Messi nyine, nawe urabyumva, igitego cy'imoso n'icy'umutwe, nawe gusa ubwo Reka, reka, hagati ya Firimbi na Mwisita Tabagwe, amanota ni ayande. Mr Tabagwe yaje ahita atsinda cya kindi cya Rara Salama. Rara Salama. None se ubwo wowe ntubyumva? Nicare yige rero, nicare yige. Rara Salama bimwe bihuriranamo n'ifirimbi. Ngo business, ngo business online, ngo uri umugabo uri online se? Noneho hari amajwi yavuze ngo nyine ngo kwa kundi yiregura, ngo kwa kundi ngo nyine ngo murabizi ngo indanga kenshi tunakorera online. Online. Ngo burya Uri online se? Uri online, online kuri OnlyFans. Niko. Ni uwa mbere, ni uwa mbere, yarigobotoye. Yavuye i Nyamirambo aramanuka ajya hanze, yarigobotoye. Noeline se? Sasa Jihadi, wowe w'ibyanwa bibi udasokoza, wanjye tura we, IQ dore twarayibonye wanjye. Ngo online. Ngo online, mana we, mbega urwego rwawe, mana we! Ariko ikintu kimwe nabonye, uriya mutipe mana afite visa, niba ujya ukurikirana neza. Afite visa. Indi. Visa nyine ijya muri Amerika. Umva nkubwire, umva mbabwire, nta muntu wakwemera gushyira kariya kantu, Mana y'isi Uriya n'ijuru. Mutipe man, viza niba anayifite ijya muri Amerika afite iya burundu. Eric Semungu si bamwirukanye? Iriya ni iya burundu. Reka reka. Iriya yo kugira gutya. Mana we! Iriya viza yo gutya. Mfite amakuru y'uko Eric Semuhungu mbere yuko bamwirukana, urumva, yafashe akana k'Akanyamerika ku ngufu. Baramwirukana mu Rwanda. Ubu ngubu yarakwamye, asigaye yirirwa ari guhostinga. Ejo bundi nabonye hosting akubita ikibuno, ariko ngo yarazamu ngo ngo yunamye, ngo bahita babona ngo Amabyi yaraneye kuri stage. Twabibonye se? Video muyishyire hanze, video muyishyire hanze. Byo kubuza wowe urahuri muri Amerika umeze Ngo ukuntu neza. Yari ari mu bintu by'imisundo ya danger, ariko ngo yunamye ngo hahise hashya. Yataye ikuzo, twese turabizi, twese turabizi. Umva mubwire we, Jihadi wanjye, turawe, urumva namu hano, bana we, IQ twari twarayibonye, wanjye turawe, uzashyiraho akembe, uzashyiraho akembe. Twikomereza, muhungu wanjye. Gusa Dekati nyine namuzanye. umuhungu w'itabagwe. Tabagwe boy. Tabagwe boy. Aka Big Energy. Big Energy. Big Energy. Big Bombo. Energy. Youth, ghetto youth. Bombo Kratinat. Mana yanjye we! Twakomeje. Twakomeje, twakomeje. Twakomeje. Uyu muhungu niyoroshye. Kumwataka ni nko kwataka Amerika. Mana Aha. yanjye we! Noneho uzahageze. Oya, amakuru we niwe, Mana Ahantu yanjye ageze we. Noneho nge yaneye ubwoba. Ndabura. Kuri TV 10, kuri Radio 10 bamuhamagaye. Reka da! Bamuhamagaye umuhungu, bashaka kuzana ibintu byo kumukangisha ngo Scovia ngo arateye ubwoba, ngo ari Mana we, hari video nakiriye ngo noneho ikintu cyambabaje, Scovia sha yamwise akagore. Yavuze ngo Mana we, ngo hari akagore ngo kashatse kunyataka, Mana nguriya ngo yanjye we. namenyera ngo nawe ngo Mama ndamwihanije. Rwanda, mama Rwanda. Mama w'u Bamwise Rwagasabo akagore sha. sha. Mama w'u Mama Rwagasabo sha. Rwagasabo, Mana yanjye we, ngo ni akagore. Yavuze Scovia, yicara wige, Yago Ponda, tumugu witabagwe ngo yakwise akagore. Ubu no None se? Ubu no mu buriri None uri se? akagore, Mana we! Abantu bakurikiye Dera TV Show rero, mureke rwose tubanze Dekati tubirere ubwino. Namubazaniye, twakomeje. Hari ikintu kimwe ndi kubona ko mbona Yago, ndarizanye, nta kibazo, ariko nta kibazo ko mbona Cameraman, nizere ko wanyumvishe izina ry'uriya muhungu. Ushyiremo Izina nta akadoha we. n'ikibazo, izina nta n'ikibazo. Ariko riri no Big Energy. gusohoka, Big Energy. Bombo youth, bombo. Bombo Kratinade. Kratinade, yewe we, kurusha amafaranga wiri kugenda mu modoka yiwe. Icara wige, ariko iyo yawe twayibonye, wanjye turawe, twayibonye aha. Ngo uba mu nzu ya 250. Ndakomeje, amakuru mfite ni uko Chriss Eazy n'uwo bita Sami Switch, urabazi, ni ngo nibo bakwishyurira, Mana we! Ibyo byose ni ibintu biba biri Aha. mu kabongosho. Ngibyo byose, Mana yanjye, Titi Brown. Ibyo ni ibintu biba biri mu Mana kabongosho. we. Ariko reka twikomereze. Umusatsi ngo warameze da, nkajya gushyiraho dread. Umushatsi warameze nyine. Wajya gushyiraho dread. Ariko buriya Titi Brown, reka tumubaze, buriya ibya Yago aho umusatsi wamereye nibwo yahise abyibagirwa neza ibyo gufashwa, Ariko byo kuba yarafashijwe n'umuhungu witabaga? Ngo yasabye imbabazi da, Big Energy twarazimuhaye, nubwo umuhungu wacu Yago ntacyo arabivuga narimo. Mana yanjye we, Yago ni Oya. Mana yanjye we, ntabwo uramusaba imbabazi, ntabwo uramusaba imbabazi Titi. Ibyo byo gukora ikiganiro kikagira 200,000 mu masaha 24, ngo wasabye imbabazi. Yibereye mu bya besto man, yibereye mu bya besto. Reka tumureke, reka tumuveho. Reka nemere ko umuhungu witabagwa akazi. Ahubwo se Reka nemere ko ahubwo akazi ngo nkubwire. Ubu se wazabona bombe arekura kuri Umva nkubwire. kuri Umva Scovia? ngo ikindi kintu utaruzi, ngo besto ni umutu, Mana yanjye we! None se Twakomeje, twakomeje, iby'imihanda nta magambo ntubizi. mfite, nta Iby'imihanda ntubizi. Aha. Ariko njyewe buriya nkeneye kureba comment ya Scovia, kuko naza n'ibintu akantu ko gutinya nzahita mvuga ni burya umuhungu witabagwa afite utubanga twinshi. Mbabarira. Atinye ko nawe wenda yamuta hanze. Mbabarira, mbabarira cyane. Twakomeje, twakomeje imiriro. Dekati, zamura, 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 zamura. Reka nzamure noneho. Noneho kera kabaye, ubwo twese abantu bacitse ururondogoro.